أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة، ونسأل الله أن يجعلنا منهم، اللهم آمين. أما بعد، بكزو نشي من هوندي بكويرية أرسي الله سبحانه وتعالى دا سبا الله يكو يتاكينو مغاي محمد صلى الله عليه وسلم مواما ليكا أكان يهون دقزاو أمهورو نمجيشا ينبا يمرقونا بسانجرا نجيندو بايو نبا يكوريكي نبزا كميزا كوي يكوريكي راكو جزا كمونسو ميروكا سبا الله يكو يدوشنا مرابون غابو اللهم أمين. أنيما يجو غرقو با الله دوكو ميجي أما سومو ياشو يرور مرقوي تعرابو أو تكيري مري الوحدة الثالثة إجيكا تاغتة السكن إبجاني نو غتور وبشيزي موكو twarebeye hamwe mu somo rya munane twarebeye hamwe ibijyanye no gukodesha uburyo ushobora kujya gushaka inzu uburyo ushobora kubaza inzu n'uburyo ushobora kuyitaka nanone kandi turebera hamwe amagambo y'ingirakamaro turebera hamwe imibare bita al-a'dad tartibi imibare yo gukurikiranya ibintu muri uno munsi turi buze kurebera hamwe uburyo ujya kugura ibikoresho byo mu nzu ni gute ushobora kubaza ibikoresho byo mu nzu tunarebere hamwe bimwe mu bikoresho byo mu nzu bikurikira ibimwe mu byo twari twabonye nanone turebere hamwe iminsi igize icyumweru nk'isomo ry'inyongera kuri iringiri hanyuma dusoreze ku yandi magambo akurikira ayo twabonye al-hiwaru al-thalith ikiganiro cya gatatu iki kiganiro kiri hagati y'umucuruzi ndetse n'umuguzi turarebera hamwe rero uburyo uwo mucuruzi bamwita hanyuma uje kugura bakwita ngwiki umuguzi bamwita al-mushtari bamwita al-mushtari iyo giye kugura nuko nguko bakwita hanyuma aravuga ati assalamu alaykum al-ba'i'u aravuga ati wa alaykum assalam al-ba'i'u ni ugurisha umucuruzi bamwita al-ba'i'u umuguzi bakamwita al-mushtari hanyuma guzi yinjiye mu duka cyangwa se mu soko ageze ku mucuruzi aramusuhuje nk'ikinyabupfura dutozwa n'uwisilamu arangije aravuga ati ayu khidma uwo ni umucuruzi twabonye iyi ayu ko isobanura irihe ikihe uwuhe biterwa n'uburyo rije mu jambo aramubwiye ngo ayu khidma kwabafasha iki kanaka jambo umucuruzi abwira umuguzi igihe yinjiye murifuza ko tubaha iki murifuza ko tubafasha iki ayu khidma niye serivisi mwifuza twabonye aka kanyuguti ayu noneho na hano karakoreshwa hanyuma al-mushtari aravuga ngo uridu ba'd al-athath ndashaka bimwe mu bikoresho byo mu nzu ba'd ni kimwe mu kindi kintu urugero ba'd tullabi bamwe mu banyeshuri hano ba'd al-athath bisobanuye bimwe mu bikoresho byo mu rugo al-athath ni bikoresho byo mu rugo al-athath ni ijambo rusange risobanuye ibikoresho byose byo mu rugo intebe twicaraho ameza imbabura teremusi n'ibindi byose ibyo byose babyita al-athath aravuga ngo uridu ba'd al-athath ndashaka bimwe mu bikoresho byo mu rugo hanyuma al-ba'i' umucuruzi aramubaza ati madha turidu li ghurfati nawmi niki ushaka mu cyumba cyo kuraramo ghurfatu nawm twararibonye iri jambo mu mpera y'isomo ry'ubushize ko ari icyumba cyo kuraramo hanyuma mbere y'uko nkomeza twabonye nanone uridu hano harimo noneho turidu ushaka iyo tugiye kubaza ngo icyo umuntu ashaka dufata madha bisobanuye iki hanyuma tugateranya inshinga madha turidu niki ushaka madha taf'alu niki uri gukora madha taqara'u niki uri gusoma gutyo iyi madha ibaza ku bintu hanyuma hagakurikira inshinga igihe cyose tuvuze ngo madha icyo gihe tuhita dukurikizaho inshinga ariko tugamije kubaza ku kintu madha taqara'u niki uri gusoma urumva tubajije ikintu hanyuma li ghurfati ghurfa twabonye ko ari icyumba hano hari lam iyi lamu ni lamu al-milkiya cyangwa se ni lamu igaragaza nyiri ikintu isobanuye nyiri cyangwa se urumva ibyo ashaka ni iby'icyumba turi kubyitirira icyumba dushobora kuvuga ngo hadha kitabu li muhammadi iki ni igitabo cya muhammadi iyi li niko kazi ikora hano rero yaje iri kuvuga ibintu by'ikintu ibintu by'ikintu kugira ngo muri kubyumva
ماذا تريد لغرفة النوم نيتي أشاك تانغا سي نيبي بكوري شوشاكا جو موشومبا شوكورارامو المشتري أرافوغانغو أريد سريرا وستارة دشاكا إجيتاندا ديسي نيريدو سرير سرير ني إجيتاندا ناو ستارة ني إيريدو أرافوغانغو أريد سريرا وستارة دشاكا إجيتاندا ديسي ني إيريدو هانيما arakomeza avuga ati wa madha turidu li ghurfati ljulusi niki usaka muri salo salo twarayibonye ubushize salo cyangwa se ghurfati aljulusi ni cyumba cyo abantu baganiriramo hanyuma twabonye na salo yo kuriramo nibindi bitandukanye aravuga ngo wa madha turidu li ghurfati aljulusi niki ushaka muri salo aravuga ati uridu arikatan wa sajjadatan ndashaka intebe intebe twabonye arika kari intebe z'amadiva wa sajjadatan ndetse n'umukeka twabonye ko sajjada ari umukeka uridu arikatan wa sajjadatan ndashaka intebe ndetse n'umukeka sajjada ni umukeka arikatan ni intebe ariko intebe z'amadiva nkuko twabibonye hanyuma albai'u aravuga ati wa madha turidu lil matbahi niki ushaka mu bikoresho byo mu gikoni igikoni twabonye yuko bakita matbah hano twari beshe dushiraho ha ni al matbah wa madha turidu lil matbah niki ushaka cyo mu gikoni aho hariho kha ntagari ha warabibonye ubushize al matbahu ni igikoni arangira ngo uridu furnan wa thallajatan ndashaka ifuru ndetse na firigo hano yahise avuga ngo arashaka ifuru ndetse na firigo hari igikoresho bita microwave kesha babotsa inyama kigezweho icyo ngicyo bakita furun ndetse ni furu risanzwe rya gakondo ryo gucanira inkwi munsi warubatse ikintu kugira ngo wotsemo imikati n'ibindi iryo ngiryo naryo baryita furunan hanyuma thallaja ni firigo nkuko twabibonye aravuga ati uridu furunan wa thallajatan ndashaka ifuru ndetse na firigo icyitonderwa ngira ngo mwabibonye ko buri kintu cyose ari kuvuga ngo uridu kumera hari kuba hariho fatha cyangwa se fathaten bisobanuye yuko icyakoreye gikorwa mu cyarabu cyitwa kigira fatha kumera yatangiye avuga ngo uridu ba'da ndashaka ba'da hajaho fatha aravuga ngo uridu sariran wa sitaratan uridu arikatan wa sajjadatan gutyo uridu furunan ngira ngo murabibona kwako gishakwa cyakorewe gikorwa niyo mpamvu gifite fatha cyangwa se fathaten ako nagaciyemo nibiramuka bigusobye inshallah bizagenda biza buhoro buhoro hanyuma albai'u aravuga ngo wa madha turidu lil hammami niki ushaka mu bikoresho byo muri toilet cyangwa se nkuko twabibonye hammam isobanura toilet nanone igasobanura urwogero niki ushaka mu rwogero kandi muri douche cyangwa se muri toilet aravuga ati uridu sakhanan wa mir'atan iki ni kimenyetso cyuko ikibajijwe hano ari iki ari douche ati uridu sakhanan ndashaka sakhan sakhan ni kintu cyose gishusha keto wayita sakhan nanone cya kintu kimeze nk'ikijerekani ariko gikozwe mu cyuma kiba muri douche gishusha amazi cyo ngicyo nacyo bakita sakhan kubakizi ikintu cyose gishusha bakita sakhana mu cyarabu rero sakhana igamijwe nimwe iba muri douche kugira ngo twoge amazi ashushe hanyuma aravuga ngo uridu sakhanan wa mir'atan ndashaka icyo gikoresho gishusha amazi ndetse na mir'at na miruwari twabonye ko mir'at bayita miruwari cyangwa se indorerwamo hanyuma albai'u umucuruzi aravuga ati hal turidu shay'an akhar ese hari ikindi kintu ushaka shay'an hano twanditse shaytan iryo ni ikosa ni shay'an shay'an ni ikintu akhar ni ikindi bisa ni ikindi ikindi ha cyangwa se undi hal turidu shay'an akhar ese hari ikindi kintu ushaka ushaka hal turidu kitaban akhar ese ushaka ikindi gitabo hano shay'an ni ijambo rusange ku bintu byose na hanyuma almustari ati shukuran urakoze uridu mushahadata al-athath ndashaka kureba ibyo bikoresho nasabye ibitwara birebye mushahada icyo bisobanuye shukuran ni nko kuvuga ngo ndagushimiye shukuran cyangwa se urakoze shukuran urakoze uridu mushahadata al-athath ndashaka kureba ibikoresho
وبغني بدا عندي امازيكو مسابا البائع ارانجي جاتي تفضل اي تفضل كواراجبوني هانيما تريدو iyo turi kuyikoresha ku mukobwa cyangwa umugore turavuga ngo hal turidina shay'an akhar hal turidina cyangwa se wa madha turidina lil hammami niki ushaka mu bikoresho byo muri dushe gutyo gutyo turidina nkuko twabibonye tafaddal yari gitsina gore tuvuga ngo iki tafaddali tafaddali na tuzagenda tubona n'izindi nshinga z'integeko uko tuzagenda twegera imbere ikirene cyo kiganiro cyacu tugiye kurebera hamwe bimwe mu byo dukuramo ariko mbere yuko njya mu byo dukuramo tubanze turebe kuri iyi page turiho muri kano kanya iyi page irimo amasomo y'ingenzi isomo rya mbere ni uburyo uramutse uri umucuruzi wabaza umuntu ariko noneho tubikure mu bucuruzi tubishyire mu buzima busanzwe ni gute nabaza umuntu icyo ashaka uravuga ngo niki ushaka gutya na gutya ubivuga gute twabonye kuvuga ngo madha turidu ushaka iki umuntu wese ushaka kumubaza icyo kibazo madha turidu aramutse ari ibyo kurya bongo madha turidu min at-ta'ami nicyo ushaka mu byo kurya madha turidu madha twabonye ko ikora ku bintu none iyo ushaka kuvuga icyo ukeneye uvuga ngo uridu sahana chaka sahana uridu furna chaka ifur gutyo ibyo ngibyo ni bimwe mu byo twabonye muri iri somo na hanyuma hari amagambo mashya cyangwa sifunguzo hari ijambo hurufatun iri twanaribonye mbere ko bisobanuye icyumba hanyuma hari ijambo hurufatul julus salo cyangwa se icyumba cyo kuganiriramo hanyuma hakaza hurufatun naumi icyumba cyo kuryama cyo kuraramo hanyuma hakaza athath ari byo ibikoresho byo mu nzu hakaza sallajatun bisobanuye firigo hakaza sajjadatun bisobanuye umukeka hakaza miratun bisobanuye meruwari hakaza arikatun bisobanuye intebe z'amadiva ibyose twagiye tubibona hakaza sitaratun bisobanuye rido hakaza sarirun bisobanuye igitanda hakaza matbahun bisobanuye igikoni hakaza almushtari n'umuguzi البائع ومتشروزي نانوني هكذا شيئا هكذا شيئا بسبانوية هكين هانيما نانوني نهاجو تقارنجزة تتاريبجي مينس كجزا نانونا نهاجو توزي مينسي يتشارا بوا فوغانجوشي كوا امبري كوا كابيري كوا غتاتو كوا كاني إبجاني بجاتو جيه كوري أيام الأسبوع يمينسي يتشومير أسبوع مچارا بيسواني يتشومير أسبوع بيسواني يتشومير أيام الأسبوع iminsi y'icyumweru umunsi umwe bawita yawumun umunsi yawumun naho iminsi tuvuga ayamun umunsi wa mbere w'icyumweru cy'abarabu ntabwo ari wo munsi wa mbere w'icyumweru gisanzwe yani ntabwo bihuje inyito ariko kugira ngo tubifate neza ndahera ku wa mbere w'ikinyarwanda ariko ubwo ni wo wa kabiri w'icyarabu hanyuma tuvuge ngo ni ku wa mbere kugira ngo tworoshe isomo na hari yawumul itsnayini yawumul itsnayini bisobanuye kuwa mbere yawumul itsnayini bisobanuye kuwa mbere yawumul thulathai bisobanuye kuwa kabiri yawumul thulathai yawumul thulathai bisobanuye kuwa kabiri yawumul thulathai bisobanuye kuwa kabiri yawumul arbi'ai bisobanuye kuwa gatatu yawumul arbi'ai bisobanuye kuwa gatatu يوم الخميس بسوانيه كوا كاني يوم الجمعة بسوانيه كوا غتانو يوم السبت بسوانيه كوا غتان داتو هنما يوم الأحد بسوانيه كوشومير ندايسو بلا مومو ريو جيزا يوم الاثنين يوم الثلاثاء يوم الأربعاء يوم الخميس يوم الجمعة يوم السبت يوم الأحد يعني ما تجي مبارك يوم الأحد يوم منسي وعنبري يعني ما يوم الاثنين نهو كبري تركون فمو اثنين يوم الثلاثاء نهو قتتو يوم الأربعاء نهو كاني يوم الخميس نهو قتانو يوم الجمعة يوم منسي وقتان
hanyuma ya umusabti uwo munsi wa karindwi. Hanyuma hari andi magambo nanone twifuje ko twiga muri iri somo kugira ngo dukomeze tugwize amagambo ajyanye no gutura nkuko twari twayatangiye ubushize. Bado mufradati sakan, amwe mu magambo ajyanye no gutura, ijambo rya mbere ni mawqidun. Mawqidun bisobanuye imbabura. Imbabura bayita mawqidun. Hanyuma hari uburyo bavuga igaze, hari uburyo bavuga kwiziniyeri, ibyo byose tuzagenda tubibona inshallah. Hakaza qidrun. Qidrun bisobanuye isafuriya. Qidrun ni isafuriya. Hakaza tabakun cyangwa se sahnun. Tabakun, sahnun byose bisobanuye isahani. Hari n'amazina menshi yandi asobanuye isahani. Hanyuma hari ijambo kubun. Kubun ni igikombe. Kubun ni igikombe muri rusange. Hari shawukatun. Shawukatun ni ikanya. Shawukatun. Hari mil'aqatun. Mil'aqatun ni ikiyiko. Hanyuma hakaza sikinun. Sikinun ni cyuma cyo guhata cyangwa se indiga nk'uko abandi babivuga mu zindi ndimi. Hari n'ababyita umusho biterwa n'aho utuye. Hari n'ababyita imbugita. Byose birumvikana. Twashyizeho ifoto kugira ngo bize vuba. Hanyuma hakaza miklatun. Nagari mukulatun twaribeshe. Miklatun bisobanuye ipanu. Miklatun bisobanuye ipanu. Hakaza mazbalatun. Mazbalatun ni ingarani muri rusange. Kaba kano ka boxi cyangwa se kandi nako kano gatebo cyangwa ikindi nkacyo, byose babyita mazbala. Hari n'andi mazina icyarabu kiragutse, ariko aya ngaya inshallah nagenda yongerwa handi bizagenda bimera neza. Hari firashun. Firashun ni matera. Hanyuma hakaza misbahun. Misbahun ni itara. Iryari ryo ryose. Itara baryita misbahun. Ntagara mpuru, ahubwo ni itara muri rusange. Hanyuma hakaza mula'atu sarir. Mula'atu sarir ni ishuka. Nanone ishuka baryita ghita'u sarir. Iri jambo mula'atu sarir ndetse na ghita'u sarir n'irindi turi buze kubona, aya magambo yose yitwa amashuka, akongera akitwa uburingiti, akongera akitwa kuvurori. Mu kugenekereza, kubera ko mulaa ni ikintu bagenda bagakwiza ikindi bakagipfundikiza. Nanone na ghita'u nuko nguko, ni ikintu gifundikira ikindi. Nuko nguko babyize bongeraho asarir. Twabonye ko sarir bisobanuye igitanda. Hanyuma hari andi magambo bataniyatun ni ikiringiti cyangwa se uburingiti biterwa n'uko bivuga. Hanyuma hakaza wisadatun bisobanuye umusego. Wisadatun bisobanuye umusego. Hanyuma hakaza khizanatun. Khizanatun ni akabati muri rusange. Hanyuma hakaza tilfazun ni televiziyo. Hakaza kurusiyun. Kurusiyun ni intebe nanone. Hanyuma hakaza tawilatun bisobanuye imeza. Hanyuma hakaza mikwatun bisobanuye ipasi. Mikwatun dushizeho kasra ku nyuguti ya mbere, ntagari makwatun, haraharimo ikosa. Ni mikwatun ipasi. Hanyuma hakaza miftahun urufunguzo. Hakaza babun urugi. Hakaza nafidhatun idirisha. Hakaza dalwun indobo. Hakaza miknasatun umweyo. Ayo niyo magambo twateguye ku bijyanye na asakan. Ahangaha akaba ariho dusoreje isomo ryacu. Nk'ubu ngubu tubaje ngo madha turid, reba muri ibi byose madha turidu min al athath. Ibi byose byagufasha kuvuga isomo twize, ukavuga ngo uridu babu ndashaka urugi, uridu isadatu ndashaka umusego, wa hakadha. ndasaba Allah subhanahu wa ta'ala kuyaduha gusobanukirwa no kubishyira mu bikorwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.